Ubuzima ni nka train yihuta, kandi train igiye kunyura hano ntabwo iraza, iri buze kuhaza hanyure nk'umunota umwe cyangwa amasegonda. Ayo masegonda niyo agereranywa n'ubuzima bwacu, kuko ubuzima bwacu burahita. Umuntu iyo avutse kugira ngo azagire imyaka 18, haba hashize igihe kinini, ubona ari kinini, ariko iyo ugize 18, reba ukuntu yihuta, wabonye, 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 nta nubwo wamenya ko wigeze unyura aha ngaha, uhita ugenda. Niko abantu babaye hano ku isi iyi dutuye, hari hatuye abantu benshi batagihari, bagiye bahinguka bakarenga. Biragora kubyakira ariko nibwo buzima.